Yago TV show turabasuje cyane nako tubaye ikaze kuri Yago TV show nubundi mumenyeri ibigano bitandukanye tubagezaho umunsi ku wundi wo mubona kuri screen yanyu yitwa Ingabire Pamela Godance yari mu rushanwa ryo gushaka nyaminga wa Rwanda 2020 ntago yagize amahirwe yo kugira ikamba runaka yo gukana ariko yari mu rushanwa yageze boot camp nakose audition ya mbere yarayitsinze kwa tu mugabani ni jamaa grad, audition ni ambiri raitzind, pre selection ni mrex raitzind, aja boot camp, mama vugaba tini tulashau jira boot camp ubi yonyine, aja zetu boot camp, aja final, final, mubakoga makumi ya abiri, yaje zetu mubakoga, ichumi, wambaye, ya makanzi ya tang, Ninajenataye kwambara makanzu yatanga. Aka yari nziza yakanze yambaye by the way. Eh? Yari nziza cyane. Nicyo watahiye? Cyanataye. Turakwakiriye kuri Yago TV show. Murakoze cyane. Amakuru Yago da. Amakuru ni meza. Umeze neza? Yego. Hanyuma ubuzima bwawe bumeze bute? Uti natahiye kwambara ikanzu yatanga. Nta yindi kanzu wambaye se nyuma? Aya, nambaye iriye nyine na fin bahita bahamagara na miss. Ubona ntabwo ari wowe baranaga ari njyewe ubuzima bwawe rero reka tumenye urugendo rwawe rwo kwitabira ishako rya Nyaminga w'u Rwanda 2020 rwatangiye rute ese ubundi Godance ni muntu ki imyaka ingahe yavukiye he imyaka ye ni nyinshi ntabwo kuvuga imyaka ye katumenye igihe wavukiye itariki ukwezi we n'umwaka we navuze itariki 17 z'ukwa karindwi muri 1997 Cyangwa cyo kubara aba imisanda nawe ayashize nk'ukwezi ntamubona. So ufite amukumbuye? Hello. Mukuru wa papa wawe ariko umukunda barenze. Ndamukumbuye. Uramukunda? Cyane. Kanyombya umukundira iki? Ndamukunda aransetsa, iyo ndi kumwe nawe ndishima. Like ahantu ari ntago haba irungu. Ariko akagira n'amahane. Ntabwo yari gukubita muri kumwe. Ntabwo yari ankubita. Godance ni izina rya mama wa papa wanjye. Pamela ni ryo rya njye nyine. Yego. Ninde ari kwisi cyo Pamela? Pamela ni papa wanjye ari nyise. Godance ni tate wanjye wavuze ngo bari nyite. Ingabire na ryo ni mushiki wa papa niwe wavuze ngo bari nyite. Yego. Baba baraya kwisi. Yose. Baya kwisi mu mwaka. Igihe nari navutse. Muri 99 something. Yego. Ariko wabuganirika ngo umaze ikintu kibazo. Umuntu atangira kubarirwa igihe cyo kubaho akivuka cyangwa yagatangiye kubarirwa igihe cyo kubaho agisama ubwo muri make umuntu aba umuntu ryari aba umuntu avutse cyangwa aba umuntu agisama ba ugiye kubarira umuntu ko ari umuntu mubara ari uko wamubonye nge impamvu babara ko umuntu ari umuntu batangira kubara imyaka yawe wavutse baba bakubonye bashobora kugutwita ariko ntubeho bitabujije kuri umuntu uri umuntu ariko igihe bazatangira kubara bazakibara igihe uba wavutse yego kubera iki mu mategeko umukobwa akuyemo inda ahanwa nk'uwisha umuntu baba yisha umuntu ubutwite ikiremwa muntu aba ari umuntu utwite ariko batangira kubara igihe yabereyeho yavutse yagaragaye muri kumubona ko umuntu ahari yego kuri Godance ubwo ngubwo umuntu abo umuntu avutse ntabwo abo umuntu agisama oya niyo uri umuntu buri umuntu ariko batangira ko
kugisatorya badatangira kukugurira imyenda ukira ariko bavuze ngo umuntu azavuka bazabyara umwana bagira akamugurira imyenda bagateganya byose bitabujije ko niyo bagutwitara abantu batangira gukorera ekonomi z'abana babo babatwite kandi atazi wende ushobora no kuba umwana atazavuka ari n'abakora ibyo byose kandi umwana ntanavuke akavuga apfuye ariko aba ari umuntu se aba ari umuntu koko koko aba ari umuntu n'ubwo ngo umuntu ntaba umuntu agisamwa umuntu ubu muntu gisamwe ariko ba ni tuvuga twese dusanga aho ngaho bavuga ko aba ari umuntu ko ariho yavutse nuko nyine yego hanyuma rero Pamela Ingabire Godance yavukiye he ngo tumenye agace wavukiyemo navukiye igikondo mvukira CHK yego wavukiye mu muryango w'abana bangahe navutse mu muryango w'abana bane nkaba ndi umwana wa gatatu abakobwa babiri n'abakobwa babiri abakungu babiri n'abakobwa babiri uvukira igikondo ariko niko gace nyine wenda wavutse murimo ariko mu kuvuka wavukiye CHK yego mu kuvuka wavukiye CHK abantana duta igikondo yego abantu igikondo uvuka mu kwa kangahe niba barabikubwiye umunsi ntawe nzi Nti nta n'iskari samwe z'ijoro ku teki 17 z'ukwa karindwe. Eh. Umwaka 99 something. Umuze samoya. Ego. Ego. Umunsi barakubwiye? Ari ntago umunsi bawumbwiye. Eh. Ntago byaye niba byoroshye kuba azi n'umunsi cyangwa se amasaha yavukiye. Hanyuma rero Ingabire wakuze ute? Wenda nubundi uracyakura ariko mu myaka yo ya cyana cyuri umwana mutoya tarabinkumi uyu munsi uri inkumi nyine nkuko bivuze ati ndakuze ubuse ubona utaba umudamu w'umugabo ubu ngo ntiwaba umudamu w'umugabo ntiwashinga urugo nyine ukubaka ukaba umugore w'umugabo cyane yego hanyuma rero birumvikana ko hari step maze kugeraho y'ubuzima cyangwa se kubijyanye no gukura mu bwana bwawe uri muntu umeze ute mba mu bwana bwanjye nari umwana ucecetse witonda cyane kuburyo no kwishuri bajyaga babaza mama niba njya mvuga mu rugo ntabwo navugaga cyane no mu rugo ntabwo navugaga nta nubwo nakubaganaga abandi bana bakenera kuburyo wari gushobora no kuza kundega nakoze ikintu papa wanjye akavuga ngo urabeshye ntabwo ngo wari we nuko wakuze ngo nakoze nitonda ntakubagana ntavuga natangiye narinze ngira no muri secondary ntavuga cyane like natangiye kujya nganira ngeze nko mu wa kane secondaire wakuranye ibyo jwi yego ahubwo rimaze kugabanyuka ntige mvuga nk'abakobwa mbere ryari rimeze rite yego mbere navuga nk'abahungu cyane kandi witonze nitonde hanyuma rero urugendo rwawe rwo kwitabira ishakwa rya Nyampinga 2020 rwaje rute wabitekereje ute kuki wumvaga wabijyamo ese nta yindi mpano wakuranye wumvaga wakora ba kuba Nyampinga w'u Rwanda abakobwa benshi benshi kuko buraba bafite inzozi zo kuba Nyampinga w'u Rwanda hakabaho ikibazo cyo kwitinya kabwa aya biranagara ibintu byanjye ntago nabigize kuva kera numvaga najya muri Miss Rwanda ariko nkumva nagara ibintu byanjye na niyo najyayo hoya none mfite umukozi nange ujye uvuga ngo ujye muri Miss Rwanda ngo ubaye bakomeje ukuntu utari mwiza nyine ngo kwakwitabaye Miss ubwo we kuri we uko abyumva yumva ko icyizere cyawe ahita yahita kigabanya niyo umubwiye ngo uzagera avuga ngo ujye ntaho najya ngo nagaruka bamyemeje ukuntu nari mwiza kandi mbizi neza ko ndi mwiza ariko nagize umuvandimwe wanjye we yabikundaga cyane agakomeza kumpushinga nsundiga kuko icyo utajya muri Miss Rwanda kuko icyo utajya muri Miss Rwanda bituma nanjye mvuga ariko kuko iki this time ntajyayo bimva tutyo rimwe gusa ni ntapanze no mu gihe kirekire nahoraga mbitekereza ariko sinago navuze ngo muri uyu mwaka nzajyayo muri 2020 ndi ku kazi nabwo nese mfata desi ndavuga habura nk'ikimwe kimwe ngo baze muri Kigali ndavuga ndajyayo tu mpita ngendushye ntanabipanze ntanabifatiye igihe nyine ngo mbitekereze mvuge ngo nzagenda nibigenda uyu mwaka noneho nzajyayo oya byaje rimwe mpita nanagenda ninde muntu wagupushinze sister wanjye mukuru yahoraga ashyiramo imbaraga ku buryo no ku munsi wa nyuma bari buze muri Kigali twagombaga kuza ubundi na murumuna wanjye arabyanga ba murumuna wanjye wo kwa papa wanjye mukuru
arabyanga niwe twe twatangiye ndi kumwandikisha ngo tuzajyane aranga ku munsi wa nyuma nenaraye no ku kazi nenakoze shift ya ninjoro mu gitondo nje ndavuga naho nyigiye ngiye kuryama arambwira ngo ugiye kuryama nago uri buryame urajyayo mpita ngenda yimita twari kwiye bari kuza hano Hilltop yego ahitambwira ngo urajyayo tu yaragiye kujya ku kazi mu gitondo arambwira ngo ndasiga ugiye nanjye nyine ndavuga ke reka ngiye n'ubundi namaze kwiyandikisha ubugiyeyo utyo mu rugo se bari babizi papa na mama ba ntabwo bari babizi se tanye ni bari ubizi naragiye kuko uwo munsi nari no guhita nsubira ku kazi actually naragiye ndi yamamaza muri audition nari ndiyo njyenyine nari mumerekeje mpita mbona pass mpita nanakomeza njya ku kazi ndiye kumva na mama arampamagaye sisi twange yaramaze kubimubwira ambwira ngo urabizi ko Pamela yatsinde yagiye muri Miss Rwanda nyine mama araseka aravuga ke ni byiza n'ubundi se kuki atajyagayo kandi yarabikundaga aravuga ni byiza ko haje arampamagara nyine arambwira ngo nimushagiye muri Miss Rwanda abonye pasi abibwira na papa papa wawe rero yabyakiriye atewe mba yarishimye nyine aravuga icya mbere ni intambwe buteye ba iyo ugiye muri Miss Rwanda abantu banyu bahita babona ko ari bisaba confiance kwigirira icyizere kugira confidence kwiyizera kwavuga ngo abona ari nk'ikintu uba wiyangaje gukora papa wanjye yarishimye yaravuze ni ikintu cyiza ko wiyangaje kujya muri Miss Rwanda ndagushyigikiye aho uzagarukira naho waba Miss utamuba byene kuba wigiriye icyizere birahagije hanyuma rero audition za mbere urazitsinze wiyamamarije i Kigali biciyemo hari abandi bakobwa mu ntara zitandukanye nabo bari baramaze gutoranywa pre-selection ya mbere hariya muri Expo Ground niba nibuka neza njyawe niho yabereye byari bimeze bite urumva ni ibintu utigeze umwanya munini ariko none wari ugiye kubiha umwanya pre-selection buriya muri auditions nagiye ari ibintu bintungu urumva nagiye nihuta ntabwo nari mbyitayo navayo nagaruka pre-selection urumva nari namaze kwitegura nese numva ko ninjiye muri Miss Rwanda koko bakatubwira ngo abakobwa 54 baravana n'abakobwa 20 ko gatashi ntabwo ndi buzemo tu 20 abakobwa 54 nzuko bari benshi kandi ko abakobwa bose bazi ubwenge urumva bari abavuye muri intara batsinze intara zigiye zitandukanye ubwoba nibwo bwamfashe nago ubundi muri audition ntabwo nari mfite muri pre-selection nari mfite ubwoba tinya ko ninjoro turi bagiye kutwigisha stage batwigishe catwalk ngiye kugenda bikananira twageramo hagati nkongera nkasubira inyuma baka Sabrina umukobwa wadutozaga catwalk akamfata akaboko tugasubira tukageramo hagati ngiye nkasubira inyuma ba ariko nari mfite ubwoba ariko kubw'amahirwe nanatambutse imbere nta n'umwanya nagize urona yananga ubundi yo muyumvisha aho wayumva hose ufite ubwoba njye nta iriya nanga bashyiramo mbere yuko bahamagara umukobwa wa mbere utambutse abana ngari nyampinga iyo bagiye guhamagara bashyiramo cya kintu gikubita nago nagize umwanya wo kucyumva cyane kuko bampamagaye ku nshuro bahamagaye babiri batambutse kubera amajwi batamamagara ku mwanya wa gatatu ndavuga atawe ubwo muri 20 ndavuga ati 20 batambutsemo ni amahirwe uri makuko bahamagawe mbere bagombaga gukomeza muri bahamagaye babiri batambutse kubera amajwi menshi batabahamagara ku mwanya wa gatatu yego umunyamahirwe kuri ku mwanya wa gatatu nagwinjiye ngira ngo ryari rihese ba hari yari yari jabizwa ndamubona byose ari ugutungurana gusa icyo ukora neza niba bakubwiye ngo urakora buri mukobwa agena umunota umwe kandi proje yawe ubuyisobanuye neza urabikurikiza utaza kugira ikibazo cyo kugira ngo baguhagarike uri kuvuga hagati utanarangije ibyo wavugaga eizi uhagere ugire ubwoba icyo wakubwira kubwira ati ni wowe uzi icyo wateguye ni wowe uzi icyo ubwira abajaji wababeshya utababeshya ubabwira uko byumva nicyo nakoze nanjye mbabwira uko mbyumva icyo yumvamo yumva icyo nibeshye ntari bubimenye n'undi ninjye nabiteguye ntazi icyo nateguye nicyo actually nakurikije icyo gihe wari ufite proje imeze ite aba icyo gihe nari mfite proje yo gukangurira urubyiruko kwitabira ubukerarugendo bw'indani mu gihugu no kongerera ubumenyi
muri ubukerarugendo ndetse no kwakira ba mukerarugendo. Wize ibijyanye n'iki muri secondaire? Nize hege. Wize he? Nize ishuri ry'igikondo kimisanyi. Kimisanyi. No wize. Hege. Hanyuma umushinga? Umushinga tourism. Bihura bite koko? Ba. Ibintu byose abantu bose hano hanze ibintu bakoranaga ari ibyo bize bisaba gusa ikintu wumva ugikunze mushaka icyatumye nshaka kujya mu bukerarugendo nuko ari nabyo nkoramo nkora mu bintu by'ubukerarugendo ibintu bya hospitality kwakira ba mukerarugendo naje kubona ko nkigera I Kanombe abantu bakundaga kuza akambaza ngo niwe waba uzi umuntu yajya heza hano mu Rwanda nkaburana namwe mubwira ndavuga ariko shobora kuba atari njye njyenyine urubyiruko turi benshi kandi tutazi n'agace na kamwe mu gihugu cyacu uri aho ngaho kandi ni mu gihugu cyawe umunyamahanga akaza bashaka kubisura kandi wota nahazi wotazi udafite n'icyo wamubwira ndavuga shobora kuba atari njye njyenyine hari n'abandi benshi kuki nta sensibiliza urubyiruko ko ari nawo mubare munini w'abaturage batuye igihugu cyacu kuki ntabakangurira kumenya ibintu biri mu gihugu cyacu eza si uburyo twakira ba mukerarugendo yego hanyuma rero biciyemo ugeze bootcamp umuryango wawe wabyakira gute papa wawe mama wawe anko kanyombya ngeze muri bootcamp barishimye baravuga ati ugenda ukora kushoboka koko bayazi ko ndi umuntu utavuga cyane mu rugo kandi nayo utarajya muri bootcamp uje bakubwira stories yakubwira iyo ugeze muri bootcamp utavuga ntabwo uba ufite amahirwe n'amato ntushobora kuba misi ugomba kubana neza n'abandi wifata utya uvuga utya hari ibyo utagomba kuvuga mbese buri wese bakubwira ibye nibyo kide ajyaga tubwira ngo ukumva umuntu yakwigisha ibintu ukavuga simbuni yagiye muri bootcamp nyine ukavuga ati noneho nzavuga iki kuko iyo uhageze birakugora bwa mbere uba uzi ko umuntu wese ari kukureba icyo ukoze cyose bari kugikonda nindya gutya baravuga ngo nariye utya nicara utya nicaye utya actually ariko iyo uhageze nta nubwo ariko bisanga isufi kwirekura wenyine ukabaho uko ushaka kuko hari igihe uba hariya ntiwinjoyinge kandi nawe namize ukaba utarariye uganiriye ukaba ari wifashe gusa wifunze ngo ushaka kuba misi ukahaba nta na kimwe ubaye utaninjira inzu utanafite souvenir ya bwa buzima wari ufite ukavuga ati iyo nkora utya iyo nigirira utya yego wakoze iki kimwe muri ibyo ntabwo nzi gusara cyane buriya icyo nakoze gusa narahageze iminsi ya mbere biragutonda kuko kutamenyera kubana n'abakobwa 20 bose baturutse ahantu batandukanye bafite imico itandukanye munsi ya mbere urakugura ko ntubuze ukuri bubatware rero ndavuga icyo kimujene ndifata icyo kimujene ariko mu minsi mike bamenyereye bimwe mu byagutunguye ukigera bootcamp ni ibi byantunguye ko ntabyo ra nabyo abandi ngo batungurwa no kwambara high heels ngo umunsi wose twaje ariko twabaga tubizi ugera hari ubizi ko uzahora wambaye high heels twaraga twambaye high heels ariko arye baturekaga tukavuga nkaretse twambara inkweto zo hasi bakatureka cyakora cyo nakoraga siporo ariko abantu yari batunguye ko navuze ngo siporo yarangoye hariya sinzi impamvu kandi nakoraga siporo buri munsi ntabwo nakoraga buri munsi ariko siporo hariya yarangoye kubyuka mu gitondo dukora siporo kandi ukata wambara high heels urababara ku maguru siporo nicyo kintu cyangoye hariya gusa kubyuka ni ibisanzwe abakobwa twari twamaze kumenyerana kwa kuhora batubwira murajya mbere ko tujya muri bootcamp murajya aha muri kumwe urumva mwari mwamaze kumenyerana ikiba kitaramenyerwa ni ukubana ahantu hamwe buryo iyo uzi umuntu gutya hanze ntabwo uba umuzi mutarabana mu nzu iyo wabanye n'umuntu uramumenya hari imico ugenda uvumbura mishyashya utari uzi ariko bari abana beza bose bari bazi kubana na n'ukwinjoyinga hari ikintu kidasanzwe waboneye muri bootcamp ni iki ikintu kidasanzwe si nk'igihugu ntacyo kidasanzwe ntacyo muri bootcamp nta muntu mugenzi wawe umukobwa mugenzi wawe wakubabaje ariko ukanga kubigaragaza kubera ko uba uvuga uti ngomba kubanira bagenzi banjye neza wenda ejo ntawamenye oya ntawambabaje ntawe hari
by iminsi bikiri mike sinzi ku gihe cyo kubabazanya kiba cyakagera iyo hari buri yiri hariya nitugeze twa tubusa nk'uduhisha hari uko butubitse bura mutindanye gato mukamara nk'ukweza hari nibwo n'utubitse tuba tugenda tuza kuko iyo mwabanye n'abantu mu nzu ni ngombwa tu ikintu kibahishe n'ubundi kigeraho kikagaragara ariko ibyumweru bibiri ntago kiba cyakagera cyo mushwana umwe akorera undi nabi mamukundanye gusa igihe kiba kikiri gitoya cyane hanyuma rero tuvuye bootcamp twerekeje Kigali telefone nazo dufite ntabwo tuzi uko hanze bimeze ntabwo tuvugana n'ababyeyi ntabwo tuzi ibyo mu kutuvugaho ukimara kwakira telefone wenda mbere yuko finali ba niba wenda byarabayeho kuba mwarasubijwe telefone mukareba niki kintu cyahise kigutungura niki kintu wahise ubona badutije hagati turi hari abaduje telefone tugiye gushyira uploading amafoto mashyashya yo kwibutsa abantu ko bagomba gukomeza kudutora ikintu cyadutunguye nuko Kizito yari yarayapfuye ariko twebwe ntitwabyemera turavuganaga ari ibyo tu umunsi wakurikiye ababyeyi bahise baza kudusura turabaza si nibyo koko Kizito yapfuye ahubwo Yesu nibyo yapfuye turumirwa twese kubera ko ntabwo abaguzi biri kuba hanze ntabwo abazi niki kintu kiza nashimiye kuko hari ahantu kutwambura telefone nabyo byari byiza kuko hariya buri muntu aza bavuga ibintu twajya tubona amakomenti mashyashya ikindi kintu cyanunguye nakoze interview na sinu munyamakuru waje bazi hari giye cy'abanyamakuru cyaje nkora interview ndi kurya shikayeti akwiye n'umwe nari mbizwe ndi kurya shikayeti ariko icyantunguye n'uku comment ntabwo nari ndizi nazibonye hashize nk'icyumweru misura yararangiye na finale yararangiye noneho barambwiye ngo ko bonye comment abantu banditse kuri interview wakoranye manyari ex large nagiye ku makomenti nanubwo nababaye kuko narasetse nanone ubwa mbere nanjye nyifungura iyo video naravuze ati ninjye uri kurya shikarete gutya cyangwa n'undi muntu waranayituritsaga oya oya nandi kwihekenya nka yekenya nka reba hejuru nkongera ngo kandi yitangaje abantu babe banyiteye imbere nanubwo ngeze umbwira ko ndi kurya shikarete nanjye ubwa ntabwo nari mbizwe ndi kurya shikarete mbona amakomenti menshi mabi na ndasekerere ntabwo ari bamwe bavuga ntabwo ari ibya danje abandi bavuga uyu mukobwa nta kinyabupfura afite uyu nguyu tumuvanyemo ntabwo ari misi ubu se yaba misi wanjye uyu nguyu ntabwo yaba misi uyu mukobwa nta kinyabupfura afite uyu mukobwa benshi bamwe bantutse uyu mukobwa ubu se uri kuryagagura barantukora ariko nyine byarantunguye ku mwanya wa nyuma kuko nk'ubwo biba nkiri muri Miss Rwanda badutije nk'amatelefone nkabibona urumva nari kuba destabilize ukuntu ariko ko nabibonye bwa nyuma nta effect byangizeho ni ikintu cyiza nicyo nabikundiye kuba baratwatse amatelefone kuko ntabwo twamenyaga ibyo abantu bavuga ntabwo twamenyaga ibiri kuba hanze yego nyuma yuko ababyeyi babasuye bakababwira yuko koko iyo nkuru mwaraye mubonye ari impamo harimo abababaye harimo abarize nyine mwabyifashe mute twarababaye twese n'abandi barababaye ariko nta barize nta ariko mwumvaga ari nk'igihugu wa mbere mu kibyumba bwa mbere tubyumva twavugaga aya ntabwo ari ibyo kuko icyo gihe hari kampeni yindi twari turi gukora ya meya wa Bugesera yo kurengera uburenganzira bw'umwana nabwo twabyumvise turi kuvayo twagiye gusansibira abanyeshuri kubigisha kwifata abana b'abakobwa abana b'abahungu bakaveya kuri bashiki babo gutyo ariko still tukumva ni ibihuha mpaka igihe ababyeyi baje kudusura nibwo batubwiye turavuga ke nibyo uzi ko iri aho ngaho utazi n'ikiri kuba hanze yego hanyuma rero muvuyeyo muje muri finale kuri finale rero byari bimeze bite tubwire dute ntago nshaka ngo nkubaze ibibazo ya ugiye kudutera story y'ukuntu kuri finale byari bimeze uhamagaye ku mwanya wa kangahe witwaye ute wa presence gute umushinga wawe abajajezi wa face inzu ute ba kuri finale rero actually hari ikintu kuri amamwanya muri bootcamp hari burasa avuga ibintu bye burasa avuga misi n'uyu uyu munsi turabyuka tugatora uyu ejo n'uyu hari igihe ugeraho icyizere cyose kigashira ukavuga ngo ahubwo sinzi uburyo nageze nakaga confidence wari ufite kose kakayoyoka niyo mpamvu bakubwira ngo kuri finale ngo usanga misi yari ari kuvuga ngo ntabwo ari ngiye misi kuko hariya ngewe nageze kuri finale nari narayivanye muri ndavuga nta na top 10 nzagira cyangwa ko ndatahira ikanzu yatanga ubu ni uzi ko mbere uko byagendaga
abakobwa barazagara kuri stage ntago bose 20 ariko bavugaga naga ariko bose banyiraga imbere y'aba judges barazaga bakavana mi 10 bari bunyura imbere y'aba judges 20 abandi 10 bakate basubirayo ariko hari abaduye amahirwe twese abakobwa 20 bakunyira imbere y'aba judges ndavuga ati cyo ngiye gutahira ni iki ngiye kuvuga nibura ngira icyo mvuga ngiye kugenda batubaze bya bibazo batubwira ngo mutari udupapuro muntuze iki ni cyo ngiye gutahira ayo mahirwe niyo nyine bampaye kuko twese kuri finale namaze kuvuga ngo top 10 handi nabo nzazamo ubamaze gutora ba uyazazamo ngiye sindimo kandi byanyizeho effect kuko byatumye ntategura umushinga wanjye kubona amaze kwica intege nana amaze kwica intege kuko narabyumvise kuri finale imaze kuza muri top 10 kandi top 10 yagomba bon twagomba kuza 20 bakatubaza ibibazo hanyuma nyuma y'ibibazo bagahamagara 10 icumi bakari bongera bakibutsa abajeje no umushinga ufite kugira abone uko batora miss ibyanyizeho effect kuko icyambere abandi bigaga imishinga yabo ngiye nicaye aho ndi kugacana none ntabwo ndi buzemo abandi bose bagategura njye ntabwo ngacana ntabwo ndi muri top 10 ubundi ntabwo nakirirwa ni mwitegurira n'ubundi Nichi. Ni bibi cyane kuko ntiyagira n'undi uzanyo ntazabikora ibyo bintu ugomba kugira confidence kugera kuri finale kuko ntago ubuzi kiri gutegurwa kuko nabaye shoke nyumvise ko bamamagaye muri top 10 oh ndavuga none ndavuga iki umushinga wanjye nkuheruka kuri pre-selection nibwo maze ibyumweru bibiri nako hari icyumwe cya mbere twafashe twirirwa mu rugo n'indi bibiri maze ndyamye hano muri butika eswe ndagaze ndabigenza gute ndugoro twaje ndiko gatake nta kibazo ngiye ndaza kuzariya muri ndacyakwa cyo nkora ndamekinga shuba ko ntambuka iki ndavuga ngo naravugaga mana uzamfashe sinzakozwe n'isoni hano sinzavuga ibintu bita making a sense niba nambaza ikibazo icyo ari cyo cyose nzagisubize neza ninta nawa miss nzahave niba ravuga ati uyu mwana w'umukobwa nubwo atabaye miss ariko azi ubwenge kandi koko nanabigezeho nta umuntu wese wumvaga ko nasubije arambwiraga ati niba utanabaye miss alice ufite wasubije neza nkavuga ati sava nibura nana tumaze gusubiza twaraje kwa kundi kuvuga ngo kandi uvuga ngo baragubaza uratora ikibazo bamara uvuga ati se ndatora ikihe kibazo mana yanjye mfashe nari ikibazo cyoroshye bambaza ikibazo cyoroshye ngize imana bambaza ikibazo cy'intwari kandi ni ibintu byo muri history ni ibintu banagisubije neza ndagatawe alice ubu ndatambutse birarangiye bagiye guhamagara top 10 ngenda tashye yo kwicara ari inyuma dutegereza abandi none tugarutse twe dutegereje ko bahamagara cyangwa navuga ati performance yo kubyina ikinyarwanda ndayikora neza nsubize n'icyo kibazo neza and then ibindi biba birangiye tukihagera tumaze gusubiza ibyo bibazo baravuga abakobwa 20 mwese mugaruke kuri stage bagiye guhamagara top 10 akure ko nene namaze kwikuramo ubu ufite ikintu cy'ubwoba gusa ariko kuko bamaze ibyo ne kwivanamo urumva nani nta kibazo n'undi niteguye hari bamaze kwitegura buriye uvuga ngo abakogora babara kuri finale nta muntu babara utangira kubyumva bigeze mu rugo nibwo mvuga ati bizira ndi sukarangiye sukaragarukiye aho ngaho nana bamaze guhamagara top twagarutse abakobwa 20 bagiye guhamagara top 10 bahamagaye umukobwa wa mbere watambutse kugwerera amajwi Naomi batamagara wa kabiri yarindira Denise batamagara kwa gatatu batamagara kwa gatatu nanone ndabuguzwa nje muri top 10 ndagese none ndabishyira hehe ibintu kandi none bavuga ko baramagara bamagara 10 bararangira nabo nateguraga bose mbona ntibajemo ndavuga ibintu byose ntukajya wisuze steam ibintu byose ntabwo ari wowe bipanga ibintu byose isi ifite kugirira icyizere gusa kugeza ku ifirimbi kuko nk'ubwo nyine byahise biba preve kuko nari namaze kwishyiramo ko ntari muri top 10 ntungurwa nuko mpamagaye ku mwanya niba atari wa gatatu n'uwa kane babwira abakobwa 10 bamusubira inyuma musezere bagenzi banyu mwe muri kumwe aho byambye ikibazo ntihanjye batubwiye dusubira inyuma tugiye kwambara n'imakanzu turi bugaruke mugiye kwambara tanga yego ndabona ikanzu nziza narayikundira kandi ajye ngo niyo wagize ute niyo watanye niyo yanyu niho urugendo rwanjye rwese ruhagararira nyine murabahobera murabasezera
nuko rero dusubirana inyuma bo bajya kwicara nyine inyuma aho ngaho natwe tujya kwambara mwishyize bona ntuhagiye bona simagenda babo ndabwo nashyiraga muri top 10 mbona ni bo bajya kwicara nyine nicaye ah sende baningaga ku mushinga we wigaramiye hari bootcamp ngaranye nakirazo aho gana icyamubaje muri ku mushinga nyinje kudoti ngera ngo ngiyuka ngo ndibuka dutya koko umushinga wari wawe of course uba wibukamo ibintu kwa rewe wa utegwa ariko kubera kutafasha umwanya wo kongera kubirebaho kongera kugira neza nageze hariya kandi urumva nari nimero 7 nubwo ngo 8-9 bari bavuyemo habanzaga rimwe hop 7 nkaita nari nimero 8-7 yari yavuyemo hop yarabanzaga rimwe 8 akahita akurikiraho n'ingira nimero ya hafi yari ihari ndabwo simfite n'umwanya wo kubivuga byo ne kwambara kubera freshly hari uza kambo nazo zinambara ukweto rwanjye n'urundi rw'undi mukobwa ndebye nsanga nambaye inkweto zidasa nsironye ko hari inkweto nago nabo zuri ukweto rwanjye ubwo njya gushakisha inkweto simfite n'umwanya wo kwiga byo ne nanjye kwambara inkweto nimero rimwe agarutse hita nzamuka nageze hariya njye indi mbyo kwacyo ni nagiye nibuka ibintu navuze muri preselection bimwe ibindi nabyo nkanabyibagirwa ko aho ntigeze mbyiga gusa byampaye isomo naravuze yaba ari undi namugiye nabo ngavuga ati nta mpamvu yo gucika intege ntaguzi ikiba giteguye ntaguzi uw'Imana iba yahisemo ugomba kwigira icyizere niyo waba ubona hari undi muntu bavuga ngo uyu ni mwiza arabarusha wowe ubwawe ugomba kwiyumvamo confidence ukavuga ni njyewe misi however niba baza kugukontraduiza bwa nyuma hari igihe nawe ubona ukavuga ati koko nari nkwiriye kuhita mpagararira hano ariko nibura washyizemo efa ukavuga ati uko mvuyemo ariko hari imbaraga nari nashyizemo hanyuma rero ugiye imbere y'abajajezi ugiye kuvuga umushinga umaze kuwuvuga bakubwiye iki usoje kuvuga umushinga bakubwiye iki hariya ntabwo baba bagiye gutanga comment uravuga ugahita ugenda nta comment baba bagikora uravuga gusa kwitugenda ahari ari ubugi ubuzi ko batari no kukumva kuko nta nubwo uri kubona rigari ahantu kuko hari abantu baba bari benshi n'ari amatara bakumuritse cyo kwishaka kubona nk'abajaji batatu ko kuri preselection se nabonye abajaji batatu kandi bari batanu naraburanye nkajya mbabwira ngo nabonye abajaji batatu bakanga ngo bari batanu ngaho njye nabonye batatu ubwo wabonaga nde nande muri preselection kuri preselection nabonye Jolly mbona zana nabibuka hari undi mugabo gutya nagundye amenya izina rye nawe n'uwo mugabo wundi ushinzwe economics bikora mu bintu bya economics abandi nabonye na Evelyne yari ari kuri preselection ego nabonye abajajizi batatu gusa njye nabonye batatu mu gihe abandi babonaga batanu none cyarangane n'ukuntu naburanye bakajyaga ngo ni batanu njye nabonye batatu ngo bari batanu nk'abanye nabonye batatu hari rero kubera ubwoba ariko kuri preselection kubera ubwoba bwinshi nari mfite ariko kuri finale ho narababonye bose nari ndi kubareba hari Jolly aho ndi Shelly Silva niba ari Shelly Silva Maria Yohana hari undi nago nzi izina rye ngo bari bane bane irashoboka narabonyeho ariko sinari ndi kubareba kuko na Evelyne uko niwe wambajije ikibazo bose sinari ndi kubareba neza ukareba ukabona urababona aya kuri finali baba bamenyereye kuri finali baba bamenyereye ubona stage ari iyawe rwose bagiye gusoma noneho byaranatinze ndabyibuka byaratinze we byaratinze koko bagiye gusoma misi ariko muzi ko mwebwe kuriya mwabonye ko byatinze twebwe rero tuba turi hari inyuma twabonye byihuse batubwiye ngo tugaruke kuri stage twabonye byihuse nuko twabonye bahise bati menya ko kuri zina zati noneho niyo ya nyuma niyo round ya nyuma bagiye guhamagara misi birarangiye tugeze rero noneho mu guhamagara misi baratangiye baravuze misi fotogenike misi wabanye na bagenzi be neza misi wagize gute harya misi heritage igisonga cya mbere ubwo wari uhagaze ute wari umeze ute wiyumva gute cyangwa wari wamaze kuvamo kubera ko nawe wamaze gutungurwa naje muri top 10 yavuze ahangaha ibintu byose birashoboka kuko bajyaga batubwira testimoni ya Megan ukuntu Megan yajyaga abwira umwana wavuyemo witwa nde Anita ni nk'ibyo
ariko nyine ubu nari mpagaze hari andi kuvuga birashoboka nkuko bitari bunashoboke gusa ari wamaze kwiyakira uba wabyakiri ibiri buze byose nibyo baratangiye barasomye barasomye bahamagaye photogenique congeniality bari ibeshye bavuze Fiona bahamagaye Merita ariyo tangiye kwivanga aho ngari kubwa butangira kumfata none bahamagaye igisonga cya kabiri ariko ku mutima naravuga ati sindi mpamvu nene ntaba misi n'indi nta gusa uburi kuvuga ati Imana oya ubu bahamagaye bajya guhamagara Miss Congeniality namba ukavuga yayo ntabwo ari njyewe ntabwo nshaka kubungu kuko ushaka siti ngera mvuga wageze kuri wagere kuri misi kuko igisonga cya mbere ntibahamagare cyane ni kuzi neza ko niyo nari bataguhamagara ni ntabwo yuko agahe ntibahamagare wewe ntibahamagare igisonga cya kabiri icya mbere Miss bampamagaye sinanabyumvisha nabonye kuko nari mpagaze imbere twatumete bazamura mbona n'imyotsi ngo Miss ndavuga Miss se ninde ko ntawe numvisha ntabwo nigeze numvira nimero nabonye gusa nabamete yifata mu maso ndavuga ati niyo Miss ndavuga birarangiye uhagaze ubireba ubireba nyine ndumva ari nk'inzozi utubona nk'isi iri kuzenguruka ukuntu nyine ukabona agira sinzirira ujyango uyu murongo arota wenda ujyango uri kurota hari ndaza gukanguka ine nibyo se ubona barashira kagase nibyo ukumva ni ibintu bisanzwe bakamwambika ubundi mukeseka mukishima kuko hari amamwe amaze kumenyera nuvuga tuwo ari bube wese nta kibazo cya mugaseka mwese mukishima mugatwaratashye turaryama ukumva nta kibazo igeze mu rugo nibwo byibuka neza tukamwisura ndarangiye koko ndarangiye kubona abantu baza bagusuza mu gitondo uri aho ngaho niko gatuza ndarangiye koko waje cyangwa waje kugufata uwamba ari ibintu bisanzwe mugikumbaye mu gitondo harayo mu rugo nibwo mvuka ko mwisura ndarangiye ubumva bikiri aho nta bwenge uba ufite ubuzima nawe buseka ariko utazi n'ibigusetsa nawe utazi gusa biratungurana gusa ariko biratinda ariko nk'uko waranyuzemo buri gihora niyo souvenir uricara ukabyibuka ehe ugashaka no guhindura rya zina bahamagaye kasa nk'ufunga amazi kuko gatika mfunga amazi bahamagara nimero yanjye bipe bambuge ariko nyine byarangiye ukana byakirwa ariko akutari njyewe naravuze atanyo nari nkwiye guhagararira kuko ahanyuma rwose kuko erere ya mbere nakoze ni ukwicika intege nkanishyiraho ntagombaga kwishyira ni gute ushaka ko undi muntu akugira icyizere nawe ubwawe utakifitiye ntabwo bishoboka mbere ugomba kwigira icyizere ubwawe noneho ugaprova ko ibyo bintu bishoboye n'undi muntu noneho kugira ngo nawe umwemeze impamvu akwiye kukwizera utarabyiyemeza ubwawe ntabwo ntariyemeza ko njye nshoboye ikintu ntabwo nabikwemeza twinjiye mu tuntu n'utundi rero reka tumenye inkuru ababyeyi bawe bakwakiranyije mu rugo uvuye noneho mwirushanwa bani congratulations aho wageze nakutagize warwanije nibyo bigeze bamenya ko wari wiryamye utigeze biga kumushinga ba ese sanye nene nabibwiye ndibare babwiye simbizi ntabyo bazi ibyo byose menya rero babwiye ariko simbizi ariko sitanye nayo mubwiye kuko aza no kunsura naramubwiye tuva ngo ubwire bootcamp ugeraho ugacika intege ukumva nagushaka no gukomeza ukumva wakubwira ngo ugende uzinge ibikapu byawe utahe uri butahe niyo nabibwiye ndamwumva mubwire nduba nataha baje kudusura umunsi w'ababyeyi haje papa na sister wanjye mukuru ndamubwira ngiye nduba nataha rwose kuko hari igihe ugera ukumva intege zacitse kandi utazi n'impamvu ariko kubera ibyo tuba tuvuga umwe avuga ibi buri wese avuga ibi ubungubu najyagaho ubundi ariko nyine nari sesanye nari mubwiye arambwira ngo iki ni cyo kintu kibi wakoze cyonyine
ati ni na wabye wange barabimenye bagiye kumenya muri no interview ushoboke hanyuma yataza kuba no bumwe ukeka ko yari kubande mu bakobwa nka batanu wahaga amahirwe wowe urumva deja waramaje kwica intege ariko harabo wabona ngo kavuga ati sha sha do ni runaka natabuye arabuye natabuye arabuye Ahana n'aroze baratunguranaga. Buriya nahoraga mfata abantu nkabashyira ku myanya ariko singeze no ma Miss Rwanda. Hariya to. Bwumvikana ko Miss Rwanda wa mwigize. Nange ubwo nsi namwishyiraga ariko sinanomaga. Nabonaga igisonga cya mbere ngaho nabone cya kabiri ariko sinigeze mvuga ngo Miss Nuyi. Nana namushyiraga kuri Miss Popularity. Singeze mbona ari Miss. Kandi kuko twasengeraga kuri tebimwe yagunda kukuba akabaza ngo kwa kumima muri kuganira we mubona Miss Rwanda rindi mwese ugasanga nta numwe ufite ide y'uwavuga ubwa nyuma nibwo batangiye bwa nyuma nabwo finale yegereje bura nk'iminsi nk'ibiri ngahe ukumva bavuga ngo ni hope gutyo ariko nago Miss twigeze tumu ukamunama kuko uyu munsi yabagaruye ejo ukamugiruye ejo ukamugiruye ejo ukamugiruye bitewe n'ukuri kugenda ubabona hanyuma nyine umwe wowe wumvaga wahikamba ukumva uri proud kabisa nahikamba cyaza nuko usanga afite akangaho ugasanga aka ntako afite ugasanga byose kubije akanaga ariko abifite ba teninde nari hara yagana bamara ari kwirinya nyabyo urifite ni uri kwirinya nyabyo ari kwirinya mara afite ubwenge yataza kuba we nyine wumva undi wari kuri hari nkana wowe ko nari kuriha nari kuryiha nge maze ndori nukuri pe maze ndori nari kuryiha nge hanyuma nagira ngo ugire icyo uvuga ku ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2022 akimara kuritwara haciye mu ngira ngo kwezi kumwe korona ibitejemo niki wabivuga ubona ni ibyago yahuye nacyo ni byago yahuye nabyo ari kuyikora n'amaye n'igihe hari cyo gutekereza neza no kumushingaho nose nta utekereza azawukora ryari bashaka kudevelopa neza akawigaho ko ariya kuriya tuba twavuye hariya tuyifite sinzi neza kuba upanze neza nk'uko bikwiye ushobora kuba ufite kuri ubu ushobora kuwupurezenta imbere y'abajaji ariko ibyo ukeneye byose kugira ushyire mu bikorwa ntabwo ari kuba ubifite byose iki gihe cyakaba ari cyo gihe cyiza afite cyo ku Digo bra niyo corona yaba yaramubujije kubikora ariko akaba yarabiteguye neza bikaba biri profe kurusha uko yari kubikora ubu nubwo atabikora ubu azabikora umwaka utaha yaranavuye ariko akabikora bisa neza kuruta uko wenda ari kubikora no muri uyu mwaka kuko yagize igihe cyo kuwukoraho kuwigaho kureba ibiburamo ibyo atabashije kugaragaza yaza kuba ari we wabaye Nyampinga w'u Rwanda 2022 corona igatezamo ubu ntiwari kuba wicuza yego cyangwa oya aho yanago niko nicuza Nagenye kwa nicuza nukuri. Nagenye kwa nicuza. Nagenye kwa hari kuburyama nyikamba ngo. Nagenye kwa nicuza. Kubanza kamba riryoha. Nago naryo mfite sene yibwirwa n'iki ako rya ryoha. Tuneze se twagiye kuri haranira. Sisi rya twa rya tubanywa tukajya gushaka. Rira ryo ni ngombwa ko riryo. Hanyuma rero turacyari mutuntu n'utundi. Haraho wavuze kubijyanye na experience wakuye hariya uyu munsi kuba waritabiriye ishako rya Nyampinga 2022 byakumariye iki uko buryo ushobora kujya kuri mikro kuri kamera kagura umuntu ngo dere byamfashije iki ikintu byamfashije mbere yo kujya muri Miss Rwanda Miss Rwanda gusye nabonye itumwa n'umukobwa yitinyuka ukumva ko icyo ide yawe nawe konta hari icyo wafasha umuntu nawe akageraho ikindi hari ibintu byinshi usobanukirwa nkuko nguko nasobanukiwe ko ugomba kwiyizera ubwawe kwigira self confidence ntabwo ari ngombwa ko umuntu abiprovinga ko wowe ushoboye iki mu gihe wowe utarabyiyumvisha nta wundi muntu abishobora iyo nayo ni ikintu cyiza nigiye muri Miss Rwanda nyuma yaho ndiyo ntabwo nari mbizi ariko nkubwo iyo mbizi ubiyemo ndavuga ati kandi koko ya niyigira icyizere ntategereje ko jaja ruza kubinyemeza na byari kunyorohera kugira ngiye mbimwemeze ikindi kumenya kubana n'abandi buriya kubana ni ikintu kubana n'abantu batandukanye bari ikintu kiba gikomeye kuko ejo neje ntago uzaho uzaburi yaba ari uyu munsi ndi umukozi nkora ahantu hari abantu tuba dukorana nta nari umushobora kwikorana ikintu wenyine
ngo ikintu uzagishobora uko buriya turi no muri boot camp ari ikintu wicaraga tukigana uwo murarana nge Fiona niwe twararanaga first runner up twigaga umushinga wanje twarenza tukigana uwe tugafatanya akambwira uwa akambwira ngaho mvu ngiye kuvuga nkamubwira aho wabyishura vuga utya nange akambwira vuga ibyawe twumve nkavuga aina twakumva ntayi dukajya kumva ugomba tukajya ngo mu kindi cyumba cy'undi muntu akavuga ibye nawe babyine bakaza mu cyumba cyacu tukavuga ibye ariko urumviye mufatanyije hari ikintu kindi ugenda umenya uko ari ibyo wawe wari ufite hari ibintu bishyashya wagendaga bunguka hanyuma rero tugana ku musozo uyu munsi urabarizwa hehe urabarizwa mu biki ese mu buryo bwa financially hari icyo wenda Miss Rwanda yabe yarakumariye mu buryo bwa financially ntacyo nacyo hari abagomba guhembwa Miss n'ibisonga byo bibiri ubu ngubu ndabarizwa mu kazi kanjye niko nagumyemo bijyanye na bya tourism na hondi nta handi nibyo ubarizwa muri nabyo ukora ni nabyo nkora hari ikizere cy'uko wenda Miss Rwanda 2020 iramutse ibaye kuko dushobora kuvuga ngo izaba wenda ntibe sorry 2021 hari ikizere cy'uko wazayisubiramo aya sindi aya ntaga ndasubi nkuko nanasubirayo kandi koko basubira byaba byiza cyane kuko wamaze kumenya ahantu wagize weakness wagakosora wagiye nyaba ari ide nziza kandi abyigeho numve uzagiye kandi abyigeho nzagiye kandi koko uzariho abo bakobwa bose bajya muri za top 10 top 5 zibushize ko baturaga top 5 bakabaye basubirayo ubundi kuko bafite ikintu yamaze kubaka mu Banyarwanda bazwi sindaho n'umukobwa witinyije usibye Barbine wagiyeyo nubwo yari yabagizonga cya gatatu yasubirayo na cya gisonga cya gatatu ntaba kikibaye ni bibi ni ukuri ni bibi cyane umenya ari ryo tuma abakobwa bitinya gusubirayo Barbine ntabwo uzwi yasubiye Barbine yari igisonga cya gatatu kubwa Gradually, kugawa Dorian. Agaruka muri Miss Rwanda ya Jolie. Kugawa Dorian yabaye igisonga cya gatatu, agaruka muri Miss Rwanda ya Jolie. Araza nyine ajyamo ntiyagira ikamba na rimwe atarumva ava mu ba contestant atanga ikamba rya igisonga cya gatatu aragaruka atahiraho. Birababaje. Nicyo gituma. Hari igihe ubu wibwira ko ngo kuko nageze aha ngaha ngo ubutaha nshobora kugera aha ugasanga ibyo wibwira siko biri ariko ngo uhita wibaza nyine ikibazo kiba cyabaye ntabwo biba byoroshye hanyuma rero dusoza Kanyombya kuva wava mu irushanwa yaba yigeze guhamagara ngo ati mukobwa wacu warakoze aho wageze cyangwa na nubwo nta n'ikintu muravugana kuva uvuye niyo twaravuganye twarabonanye mugiye kunda kubinda ma famiye habaye inama ya famiye nari ndi yego yara barankongratulating zavuga aho wageze naho nta kutagize nta kintu Kanyombya yaguhembye barampembye nk'umuryango wishyize hamwe barampemba bonyine arangira ngo twakugeneye ishimwe nk'iri nubwo utabaye Miss ariko twe twakugeneye iki ubutumwa wagenera Kanyombya Kanyombya namubwira ko mukunda cyane ajya akomeza supporting abana bose muri famiye wabagira icyo ashaka kugeraho yamugannye ajya akomeza mufashe reka tugushimire cyane kandi twizere ko uzakomeza gutera imbere mu byo mu kazi urimo wewe wagize n'amahirwe abandi akazi karahagaze abandi baranirukanywe shago da uri umunyamahirwe wari ubizi ko uri umunyamahirwe ndabizi abandi bamaze iminsi bakira amaretera abirukana ku kazi nabyo uzi ndabizi ko abantu bari kubagarika ariko natwe tumaze igihe duhagaze ko tutari gukora ariko wasubiye mu kazi da ntabwo ari neza ni ukugenda ugakora ukagaruka ariko turi hafi gusubirayo dukora tugumayo tutatari ibyo gukora rimwe na rimwe reka twifurize iterambere mu buzima bwawe kandi twifurize n'insinzi wenda niba 2021 uzagira izo mbaraga zisubira muri Miss Rwanda tuzaba duhari n'Imana n'ibiki dutije ubuzima tuzaba tureba tuganira nawe Nubwo wagize imbaraga zisubira reka tugushimire kuba wemeye kuganira na Yego TV Show ikibazo kimwe wumva tutakubajije twagomba kukubaza hanyuma dusoze ibibazo byose mwabimbajije byose byose njye nta kintu numva utambuje ukunda kumva izihe ndirimbo mu Rwanda umuhanzi ukunda kumva mu Rwanda ntawe uri particulier
indirimbo nshyashya iyo numvise ari nziza ndayumva kuko numvise ari nziza umuhanzi ufana ninde mu Rwanda yego bose waririmbye neza ndamufana seasonally uyu munsi cyangwa kino gihe uri kuri nde ndi kuri ndera hari The Ben hari Medi bose ndi kubafana muzindirimbo ubwo ndabwo nibuka amazina yabo dusumani wari yandi sini yari The Ben ndego tini ndi amedi ntabwo n'amazina yazo akenye nge naririmba gusa iyo numvise ndaririmba nta kibazo turirimbere mu twumva ntabwo yazishobora kuziririmba ngendana nabwo ntari kuyumva ntabwo nabimenye wakoze cyane ngo dance nawe wakoze cyane yago